Umunyarwanda umwe yagize ati: "Akeza karigura, naho akabi kikundisha ku baguzi." Uyu mugani tuwusanishije n'ibijyanye n'urukundo, niba uri umugore ukaba ukora uko ushoboye kose kugira ngo ukundwe, ni uko uzi neza yuko uri uw'agaciro gakeya. Ibi rwose ni ibintu bigaragarira mu kuba wahonga umusore amafaranga, kuba wamuhonga kuryamana nawe mutarabana n'ibindi byinshi bitandukanye. Ibi rwose ni ibintu byerekana yuko uri umuntu utazi agaciro kawe. Agaciro kawe rero nta handi ukamenyera utazi Kirisito, utazi Umucunguzi Yeshuwa. Ntabwo uba uzi agaciro kawe kuko uri ibyo urimo byose ni ubupfapfa, kubera yuko Kirisito niwe utanga ubwenge biturutse mu kuguha umwuka.